Heza. Rwose. Murakoze cyane. Uri ahantu heza, eh. Ni ukuri. Uri ahantu ndajya nkaba ntavuga cyangwa harambitse. Ni ahangaha rwose, ni karibu mu rugo. Ahantu heza nk'aha ngaha ubu nahabara? Kubera iki se wumva utahaba? Ni heza bya Wicare hatari cyane. utuze. Ni heza bya hatari cyane maze. Kandi ndakwereka Nkajya n'icyumba nicara. cyawe uzajya urara. Nushaka wicare urambye, nunashaka wiryamire. Murakoze, Imana ibamugisha, muri abantu beza. Nanjye nishimiye rwose kuba wabyemeye kuza. Ubu ngubu. Ariko muri abantu beza. Yego Mana. Mbese ko byakurenze? Ni heza aha. Yego ko Mana. Ahantu heza ni ukuri. Murakoze. Niba wahakunze. Byatari. Nanjye byanshimishije rwose. Ni heza. Yego. Ese papi, ubundi buriya kujya kwicara hariya ahantu ku muhanda ugahitamo kudoda inkweto byakugendekeye gute? Rero buriya ni birebire, ariko nguhe story ndende, mbese amateka yanjye yamenye nyine buriya. Warufashe iki? Nakubajije ngo ufashe iki? Buri muntu ufashe iki? N'undi munsi, ikindi gihe gusa warufashe iki? Ntabwo nyumva utansubiza. Kandi wowe ujya ahantu ndakubitse. Papi, ngwino hano. Uko kiba kitaba. Neza. Yafate inkweto zanjye ziri hariya uzihanagure. Izi? Iziri hariya, ariko ubundi ntabwo nyumva. Mu cyumba? Iziri hariya mu cyumba. Hari. Ko kimeze. Keria. Karame mama. Biriya ni ibiki mbonye papa ari gukora? Akumanagurira inkweto. Ari kuguhanagurira inkweto? Wowe uri gukora icyo aho ngaho? Ahandi umva nta kibazo kiri mu si akazi ke. Ariko mwagiye mumworohera. Ese mama yaje gukora iki? Ariko nawe wabikora. Papa erega ni umuntu, agomba no kugira umwanya wo kuruhuka. Ubundi we nawe simba mbizi, simba sinjya Utazi se? nanabyumva. Mukobwa, ibiki utazi? Ibyo mukora. Ibyo dukora ni ibiki? Ibyo ngibyo. Abana b'iki gihe namwe, ni ibiki wabonye dukora? Ubwo uraje uzamuke. Nzande na Keza. Subutkeri, ujye wibuka ko ndi nyoko, ujye ubyibuka kandi ujye ubitekereza kenshi. Sawa mama. Murakoze. Wateka igikoma rwose, kuko njye ndumva nitonze. Igikoma ariko se buri. Teka igikoma ye, ndumva Igikoma nitonze. ugikunda iki? Uri kuvuga ngo ateke Tekera iki? igikoma. Ateka igikoma. Ugira ute? Ateka igikoma, nose ubwo ibyo mvuga Nta ntibyumvikana. n'isoni, gira uteke icyayi. Nateka igikoma. Ndavuze ngo gira uteke icyayi. Teka igikoma rata. Noneho ndabiboye imvura, gira uteke icyayi. Rata, teka igikoma. Muri se ubu ngubu biyenda teka. Ubwira iki igikoma. Nde mukuru wacu, ndavuze ngo uteke icyayi. Teka byose ntibwabo. Bivangiye, ndavuze ngo gira uteke icyayi. Teka igikoma rata. Kandi ntabwo ujya umenya. Ubundi se ubu ngubu umuntu yamenya ateka igikoma? Ntacyo cyumva ni iki? Umuntu ateka igikoma, anateka icyayi, anateka igikoma. Icyayi, gukongera igikoma, icyayi. Ateka igikoma, igihe twaheretse icyayi tubaza no wikiranga. Se ndeka igikoma ubwo nyine mwemera. Ateka igikoma. Uteke icyayi. Ateka igikoma rata. Ariko aha ngaha ko hari induru, habaye iki? Byagenze bite? Ujya neza mabuja. Byagenze bite, Keria? Rata, ngira ngo ubwenge ateka igikoma, none Keriya yabyanze. Ariko mama, reka ngo tubanze twumvikane. Ubundi umukobwa wo kunywa igikoma ariko ndeba. Aho se igihe twaheretse tunywa icyayi ubwo Papi! rero. Genza rero ifu y'igikoma nitekere igikoma, n'ubundi numvaga gikumbuye. Yego mabuja. Akira, nshyirira mu Rwanda nzu. wese utari ubwange. Nshyirira mu nzu. Rata, ihise wumva guteka igikoma nibyo byari byiza. Tebuka, banguka, banguka, dore amasaha yakuze. Nabanguka, ndanisonzeye. Ni muratise nawe. Yewe, yenda akazi kanga nako ni ibibazo, ndakanyara mbaroka se byarangiye. Nka data none wa mukobwa asanze mbigize gutya yanyica sibyo ko bitaka ntabwo bigaragara akazi kanga nsigaye mbona ari indyango, ni urugamba rukomeye. Ibiganza byabo sibyo ko bitaka. Mbabarire bishya. Utu ngutu turabiye. Ego, ko ndabona uri guteka none. Ese ukoze ibiki ubwo ngubwo? Ubwo ukoze ibiki? Hakurya hari. Ubwo ngo iki? Ese ubwo uri mu biki? Ubwo uri mu biki? Ko bibaye nk'itwa saba ubwo mabuja. Ariko ubwo nta soni ufite. Iwanyu ni gutya muteka umureti? Nta n'isoni. Ibihiye. Iki? Bigiye gushya. Noneho ndapfuye. Waba ugira ubwenge? Nakubwiye ngo iki? Sinabonye ko cyagiye ubiteka ari ukubyara. Narakubwiye ngo ndakubitse. Kanze nkwereke. Ubwo urabona ibintu ukoze? Ndaje nkwereke. Ndase ndibiye ubundi ngubu. Ndaje nkwereke. Noneho ndapfuye ndakanya. Umva. We papi, haguruka aho ngaho. Haguruka kira. Fata. Fata utahe. Ko nari ndi. Ndavuze haguruka utahe. Genda ntahe. Abundi ugira amatwi. Ndakuyifatire wicugire. Hano. Undi munsi. Ntusanga cyane. Ntabwo kuko uranyuka. Nuko ko ngende kubera umureti ubikoze koko ntabwo twazongera tukiyunga. Nuko nguko byagenze. Ariko ubuzima waciyemo bubabaje, ariko nyine komera, sibyo? Murakoze cyane, mwebwe muri abantu beza. Utuze hano rwose, wafate nko mu rugo, sibyo? Yego. Nta kintu uzabura hano. Yego, murakoze. Uzajye wumva utuje, ikintu ushaka ugifate, ikintu ushaka gukora ugikore. Nta kibazo rwose. Murakoze rwose, Imana ibahe umugisha, hano hantu ndabona nzahaba neza. Muhumure, nta muntu uzongera kugutesha umutwe. Yego. Ariko si ubundi wowe harya ubushize nari nazanye amakarito ya biswi angahe? 35, ariko nayakuyemo ibyo ari byo byose. Harya ubundi we, ariko si ubundi sha abacuruzi tuzi kwihambira gusa, ubundi wowe nashoye nzayagaruzara ariko nzayabona kandi nzanyagumya nubuke, dore bizinesi iragenda. Uyu mujyi nawo nabonye, ariko se wahubwo reka mpamagare. Siko nibutse ko ari ishuri vuba aha wa ariko se nzajya kwiga i Nyanza kweri, kuko i Nyanza ni heza. Reka mpamagare Kendi mubaze aho bamwohereje. Yes Kendi, ça va? Bimeze bite ra? Wowe mani bakohereje, njye banyohereje i Nyanza. Bagugumishije mu mujyi? Ah, n'ubundi ukunda umujyi. Warahashye se? Ah, ndabizi ibyanga byawe, ubwo nyine abana wawe ndabizi nawe baguhaye amafaranga menshi. Yakamizanye ibicuruzwa ubundi tugeze hera. Alo? Ni Jeannette. Ni Jeannette. None se mwayohereje harya mu masangahe? Mfite abakiriya benshi bakeneye imiceri n'umunyu ngo byarabashiranye. Byaba byiza mubangutse rwose. Isawa okay, nimujya kuhagera murambwira. Sawa nta kibazo. Murakoze. Harya ubundi ubu ngubu pampegise harya za supasi z'abakiriya basigaye bashaka. Ebana, bizaba ari byiza kabisa. I Nyanza njye ndahakunda cyane kunywa ya mata yaho. Wagiswa ejo nzaza kukureba dupange nyine turye n'umunsi wa nyuma tu. Sawa ebana, mba ndi muri wa muziki subizi se. Sawa turi kumwe bro. Sha hano banza hano abantu benshi kuko baba ahantu heza nk'aha ngaha barakize mani. Hano nzahaba neza byatari ariko umuntu mwiza twibanira ahubwo naza ndajya kwiyogoshesha mpita mera neza nk'umuntu wo mu mujyi ariko n'ubundi yaranyogoshe ubushize none ndasa neza byatari. Ngira neza navukiye mu mujyi. Iyi miruwari nayo irafotora. Irafotora tu. Hano ni heza. Ushaka kwicara nawe ukajya wicara wireba. Ntabwo nari nzi ko papi nawe Papi, Karame tanti. Surprise. Surprise. Ariko ntukazajye wiheba, urabona ukuntu uba umeze. Ntabwo nakwiheba maze ntishimye. Yego. Byatari cyane noneho iyo uje amata aba byamavuta. Umva rero uyu munsi. Ingofero reka amata Uyu nyinshi. munsi nakuzaniye n'utwenda dushyashya, imyenda imwe wambaye. Komera komera. Urakoze. Urumva. Urakoze byatari. Nizere ko biri bugukwire. Ubuse yigereye aha ngaha ntiyambwira. Ushaka ugenda mu cyumba, ushaka wicare. Iyi saro vuye. Yewe. Nizere ko turi bugukwire. Twagira ngo neza wagira ngo twari kumwe. Ibi birambwira. Yeah.